Ndabasuhuje, mbahaye ikaze. Wowe ugiye kureba ino video, Imana iguhe umugisha. Tugiye kureba nk'uko wabisabye muri comment, tugiye kureba amategeko 10 Imana yatanze n'ahari n'aha kugira ngo uzasobanukirwe. Niba ufite umwanya uzayasome nawe uyibike mu mutwe kuko ni byiza. Kuva 20 umurongo wa 3 1: "Ntukagire izindi mana mu maso yawe." Iryo ni itegeko rya mbere. Irya kabiri riri Kuva 24: "Ntukiremere igishushanyo." Iryo ni irya kabiri. Kuva 27, iryo ni irya gatatu: "Ntukavugire ubusa izina ry'Uwiteka Imana yawe." Irya kane: "Wibuke kweza umunsi w'isabato ko ari wo washyizweho."